Ndabasuhuje nanone mbahaye ikaze mu biganiro bya Pi Network. Dufite update twahawe n'indi nkuru za ku ngingo ikomeye cyane muri Pi Network ariyo 2FA, two factor authentication, ndetse n'impamvu ari ingenzi cyane mbere ya Mainnet migration. Hari abantu benshi bumva 2FA nk'ikintu gisanzwe, abandi bakayifata nk'imbogamizi ibabuza kubona Pi zabo vuba. Ariko Kuri nuko 2FA ari imwe mu ntambwe zikomeye cyane zo kurinda umutungo wawe wa digitali no kurinda muri rusange ecosystem ya Pi Network. Mbere na mbere reka dusobanure 2FA icyo ari cyo ku bantu yenda twibagiwe cyangwa tutayumva neza. Two factor authentication ni uburyo bwo kongeraho indi ntera y'umutekano kuri konti yawe. Bisobanura ko atari password gukoreshwa, ahubwo hari indi confirmation isabwa kugira ngo wemeze ko ari wewe nyirayo koko. Iyi confirmation ishobora kuba code woherejwe kuri email yawe yizewe cyangwa ubundi buryo bwo kwemeza. Mwisi ya crypto umutekano niwo shingiro. Nta mutekano nta gaciro, nta gaciro nta cyizere, nta cyizere nta ecosystem iramba. Iyo PiCoin team isabye ko abapioniya bose bagomba kurangiza 2FA mbere ya Mainnet migration, ntabwo ari ukubashyiraho igitutu, ahubwo ni ukugira ngo blockchain ya Pi mbese itangire ifite konti zizewe kandi zifite umutekano. Mainnet test sigerageza ni blockchain nyayo aho Pi iza ifite agaciro gashingiye ku ikoreshwa nyakuri. Iyo amafaranga yawe digital ageze kuri blockchain nyayo abarinzwe cyane. Niba hari umuntu wabasha kwinjira kuri konti yawe icyo gihe atabifitiye uburenganzira, ashobora gutwara Pi zawe burundu. Nta banki biri inyuma izagusubiza ayo mafaranga yawe. Niyo mpamvu 2FA ari ingenzi. 2FA authentication rero ni ikintu kidasanzwe, kabone nubwo umuntu yaba afite telefone yawe yayitwaye, harimo passphrase zawe n'iki. Muri iyi minsi iri imbere bizajya bisaba ko biometrics nayo akora nk'urundi rwego rwo kurinda umutekano wa konti yawe igihe phone yawe izaba yakirizo biometrics. Twabonye nka palm print iri mu igeragezwa, ubu yatangiye guhabwa abantu, harimo guhabwa ama KYC muri iyi minsi nk'ingahe ishize, ndetse na fingerprint n'ibindi byose tutibagiwe na iris cyangwa se imboni z'amaso. Ibyo byose rero ni ibintu byongera umutekano wawe, kabone nubwo umuntu azaba afite access kuri konti yawe afite passphrase, ariko iyo passphrase akazaba ntacyo yayikoza mu gihe FA authentication iri bariye kuri konti yawe ya Pi Network muri iyo device itari iyo muntu yenda gutwara iyo device. Ibi rero ni ibintu byiza cyane abapioniya tugomba kumva kandi tukabishishikariza n'abandi batarabikora, nk'uko PiCoin team itwibutsa erga yiduhaye itangazo gutya ibivuga ngo mubimenye. Niba hari n'umurefero wawe utarabikora, umufashe abikore kugira ngo nawe yimurirwe kuri Mainnet. Hari abantu bibaza bati ese kuki 2FA isabwa nyuma ya KYC? KYC ubundi ni ukwemeza umwirondoro wawe, kwerekana ko uri umuntu nyakuri, kutari bot, kandi ko iyo konti atari konti mihimbano. Ariko 2FA yo igamije kurinda konti yawe nyuma yo kwemezwa. KYC ni identity verification, mu gihe 2FA yo ni security reinforcement, ni ukongera umutekano w'umutungo wawe wamaze kwimukira kuri Mainnet kugira ngo birinde ubujura muri rusange. Ibyo byombi birakorana, ariko nanone bifite intego zitandukanye. KYC ituma Pi Network igabanya uburiganya, naho 2FA igatuma konti z'abapioniya zidakorerwaho ubujura cyangwa hacking muri rusange. Reka tuvuge ku bijyanye na Mainnet migration. Mainnet migration ni igihe Pi zawe zimurwa ziva ku gice cya test cyangwa closed phase zikajya kuri blockchain nyayo ya Mainnet. Iyo Pi imaze kwimurwa iba iri muri wallet yawe bwite. Iyo wallet igengwa na private key yawe. Iyo private key yawe cyangwa email yawe biba bifitanye isano n'umutekano. Ushobora guhura n'ibibazo bikomeye iyo bya bintu utabyitwararitse. Niyo mpamvu rero muri Mainnet Checklist hari step ya gatatu igira iti confirm your Pi wallet.
aho 2FA iba ari intambwe y'ingenzi buri bitangiye. Irangije 2FA rero uba wemeje ko email yawe ari iyawe koko kandi ko ari wowe ufite uburenganzira bwo gukoresha iyo wallet. Ibi byongera icyizere ku rwego rw'umutekano ku giti cy'umupayoniya no ku rwego rwa network muri rusange. Ecosystem ya crypto igira imbaraga iyo abayigize bose bafite konti zifite umutekano. Iyo hari icyuho umutekano bishobora kwangiza izina ry'umuyoboro wose muri rusange uretse na konti y'umuntu umwe w'umupayoniya cyangwa abapayoniya bangahe. Urumva icyo gihe na network yose ntabwo iba igifitiwe icyizere mu by'umutekano ku ruhando rw'izindi network za crypto. Hari n'ikindi kintu gikomeye tugomba gusobanukirwa. Pi network ntabwo yubaka crypto ishingiye gusa kuri speculation, ahubwo yubaka ecosystem ishingiye ku kamaro nyakuri. Kugira ngo PiCoin ikoreshwe amasoko adaheza mu kwishyurana hagati y'abantu no mu zindi porogaramu za Web3 zo kuri telefone, hagomba kubaho icyizere ndetse n'umutekano. Abacuruzi, abadeveloper n'abakoresha Pi bose ntibashobora kwizera system idafite umutekano uhagije. 2FA rero ni igice cy'iyo fondasiyo y'icyizere, haba ku bapayoniya, haba ku bandi bose bashaka kwinjira muri uyu mushinga ndetse n'amakampani atandukanye yifuza gukorana n'uyu mushinga. Iyo imaze kubona ko network yizewe ifite n'uburyo bukomeye bwo kurinda wallet y'ibigo ndetse n'abantu ku giti cyabo, umushinga ubukomeye kandi ukura abashoramari. Tekereza nk'umuntu ufite iduka rikoresha Pi mu kwishyura no kwishyurana. Niba konti z'abakiriya zidafite 2FA bashobora guhura n'ubujura maze bakabura icyizere mu gukoresha Pi. Ibyo byagira ingaruka ku gaciro ka Pi no ku iterambere rya ecosystem yose muri rusange. Ariko iyo 2FA ishizweho ku rwego rusange bigabanya cyane ibyago by'ubujura, bigatuma Pi irushaho kwizerwa, kandi nacyo kintu gikenewe cyane. Nta mushinga buryo utera imbere ugera kure uganwa cyane nk'umushinga wizewe. Hari n'abavuga bati ese 2FA yisu kutubangamira muri rusange? Igisubizo ni oya. Mu by'ukuri ni ukuturinda. Mu isi ya digital abantu benshi bahura n'ibibazo byo guhakingwa cyane, kwibwa konti za email, social media cyangwa ama wallets ku makripto atandukanye. 2FA rero ituma niyo password yawe yamenyekana hakenerwa indi ntambwe yo kwemeza mbere yo kwinjira kuri konti ngo umuntu aba yakuraho crypto cyangwa amafaranga ayariyo yose. Ibyo rero bigabanya cyane amahirwe y'uko umuntu utabifitiye uburenganzira yakwiba undi umutungo we, kuko iyi 2FA ihita imubangamira akabura uko abigenza, agasigaho umutungo wawe ukabura arinzwe. Reka dusobanure uko 2FA ikorwa muri Pi network. Ufungura Pi app yawe, mining app, ukajya kuri Mainnet Checklist, ugakanda kuri step 3 confirm your Pi wallet. Hano usabwa kongeramo email yawe yizewe. Iyo email kandi niyo izajya ikoreshwa mu kohereza code yo kwemeza ko nyene ugiye ari wowe nyakuri ugiye ku accessinga wallet yawe. Iyo woherejwe code rero uyishyira aho isabwa maze mukarangiza 2FA. Ni intambwe yoroshye ariko nanone ifite agaciro ndetse n'igisobanuro gikomeye cyane kuri wallet y'umupayoniya ndetse no ku mutekano wa ecosystem ya Pi network. Hari abapayoniya bamaze gukora KYC ariko batararangiza 2FA. Aba bantu bagomba kumenya ko mainnet migration yabo ishobora gutinda. Si igihano, ahubwo ni uburyo bwo kurinda system yose. Pi network ishaka ko blockchain yayo itangirana n'abantu bafite konti zifite umutekano, ku buryo nta muntu wari wese uzavuga ati ko mbona bimeze nabi, ko nibwe, ko nagize gute. Nunibwa uzamenye ko umuntu wakwibye nyine ari umuntu mwari kumwe wamuhaye byose kugeza naho umuha biometrics zawe kugira ngo yaccessinga wallet yawe, cyangwa se ukaba wayobya crypto zawe mu gihe cy'ama transaction, ariko mu by'ukuri nta wundi muntu wagize uruhare mu kukwiba, kubera ko 2FA izaba ari byose mu kurinda umutekano w'ibyawe.
ku rwego rw'isi yose Pi network ifite abapioniya mu bihugu byinshi bavuga indimi zitandukanye, ubukungu butandukanye n'ubumenyi butandukanye mu by'ikoranabuhanga. Kugira ngo ecosystem ikure neza hagomba kubaho uburyo bumwe bwo kurinda konti zose. Rero two-factor authentication ni imwe muri izo ngamba zituma system iba inclusive, ariko nanone ikabitekanye kakira uwo ari we wese, ikabidaheza, ariko kwa kudaheza nanone ikaba inatekanye ku buryo ya inclusivity irimo abajura ariko nta buryo bafite, nta naho bafite bamenera kugira ngo bibe imitungo ku makonti y'abakiriya. Reka dusoze twibutsa ko PiCoin ari umutungo wa digitali. Nk'uko urinda amafaranga yawe muri banki niko ugomba kurinda Pi zawe. 2FA rero ni nk'urufunguzo rwa kabiri rwongera umutekano wa wallet yawe. Iyo urangije 2FA uba wubatse indi nkingi y'umutekano ku mutungo wawe ndetse no ku mutekano wose muri rusange wa network ya Pi. Bavandimwe, Mainnet ni intambwe ikomeye mu mateka ya Pi network, ariko Mainnet ikomeye ishingira ku bapioniya bafite konti zizewe. Niba urakoze KYC ariko utarakora 2FA, jya kuri Mainnet Checklist uyirangize. Niba uramaze kuyikora, shishikariza n'abandi kuyirangiza. Niba ufite abarefero bawe watumiye uzi neza ko batarakora iyi 2FA, ukabona Mainnet migration yaranze, menya ko ari iki kibazo, ubegere, ubahamagare, ubabwire uko bagomba kubigenza kugira ngo nabo migration yabo ikunde. Uko abapioniya benshi baba migrated kuri Mainnet, ni nako burya Pi ikomeza kugira umubare w'abapioniya benshi bamaze kwimukira kuri Mainnet, nako burya na ya full cyangwa open Mainnet Pi irabirimo kwitegura kwishira hanze kugira ngo dutangire dusarure ku mbuto zabibwe mu gihe cy'imyaka 7 ishize. Ecosystem irakomera iyo buri muntu afashe inshingano zo kurinda konti. 2FA rero si amahitamo, ni igikoresho cy'umutekano gikenewe, ni intambwe iganisha ku cyizere, ku gaciro ka Pi no kwiterambere rirambye rya Pi network. Murakoze kudutega amatwi, duhure mu biganiro byacu bikurikira kuri Pi network.